Ibiryo tujya guteka rero ngibi hano murabibona, urabona karoti, poivro, inyanya, izi ni indagara za Zanzibari, iki ni ikibiringanya, mfite ibibiringanya bibiri ndetse n'ibirayi. Muze rero dufatanye gutegura iri funguro ryacu. Ni karibu duteke ifunguro ryoroheje kandi ritaduhenze. Nkuko mubibona rero isafuriya imaze kumuka, izemo amavuta make, igihe ntegereje ko ashya. Ngiye kuba nkata maze gushyiramo karoti. Rero tugiye gukata n'ibirayi, wagikata uko ubishaka ariko nagikatamo kabiri gusa. Murabizi ko ibirayi ari ibiryo abantu bose babona, ibiryo byacu bya buri munsi. Ushobora rero kubiteka mu bundi buryo utabigerekeranyije ibirayi n'ibishyimbo, noneho kandi ukarya neza. Utegereze umwanya munini nabyo ubishyiramo. Uba wabihase ubirunze neza. Ibiryo byanjye rero ntabwo kurya byoroshye nk'igitoki. Voilà, ibirayi rero birarangiye. Ipapuro yanjye bambika akarenga. Ufite udutwaro wadushyiramo. Birinda rero ko
utunini kugira ngo zikore zigaragaramo. Hano ufite n'imboga washyiramo, ariko njye ndakoresha ikurikizaho za ndagara. kugira ngo hazemo akantu k'akavitamine tubanze dukuremo umwanda hano, tugiye tutegereza akantu mbitsemo. Udukandire subscribe kandi karibu hano wahageze. Nabonye ibintu bibaye. Birinda rero ko bya birayi bifata hasi. ibyo byanjye ndashaka ko biza kuba byoroshye. Hanyuma
pfundikire nibimara gutogota nibwo nshyiramo ibibiringanya byawe dutegereze bitogote. Ibibiringanya ntabwo uhita ubishiramo, urategereza ibirayi bikamera nkaho bigiye kubanza gusha, habura nk'iminota 5 ngo bikureho kubera ko bihishwa n'umwuka kugira ngo bitaza kuba amazi bigasaya, nibwo turi buze kubishiramo. Ibiryo byacu rero bibura gakeya ngo bishye, dushizemo bya bibiringanya byacu, ariko ujye ubikata uri hafi yo kubishira. Murabona ko nakoze amakosa nkabikata mbere, byari bitangiye guhindura agasura, kongera ugapfundikira sasa nabyo bigafata umusosi wa musosi, tugategereza iminota nk'3 gusa, ubundi tugateruraho ibyo kurya byacu. Kandi kumva umunyu wakoze, turebe aho bigeze. Urabona ko bya bibiringanya byagiye, noneho reka tubivane kuko ibirayi nabyo byahiye. Bibuka ko nababwiye ko ibiryo byanjye bigomba kuba byoroshye. Ikirayi nacyo murabona ko byahiye, kandi urabona ko n'agasosi karacyari. Rero ibiryo byanjye ibirayi uzateke gutya, ndabizi neza ko uzaryoherwa. Reka ndebe narebeho dukeya, dukora icyo bita kubonja ku buryo twatetse uko byari bimeze. Uri kubibona, dore ikirayi kirahiye, karoti irahiye, kandi na bya bibiringanya byacu ngibi ntabwo byabaye amazi. Muzabiteke gutya rero muzambwira. Mwakoze kubana natwe, Imana ibahe umugisha. Ciao ciao, ndabakundaga.